mu mwaka w'1994 u Rwanda rwarashavuye. Abatutsi barenga miliyoni baricwa amanywa n'ijoro mu gihe cy'iminsi ijana gusa kuva muri Mata. Imakiriri bagiza ni umwe mu barokotse ayo mahano wanyuze mu nzira y'inzitane y'ubuzima bushaririye bw'iminsi 91 mu bwiherero. Imakiriri bagiza ni umunyarwanda kazi uvuka mu Mataba, aho ni ku Kibuye, ubu ni muri Karongi mu ntara y'Iburengerazuba. Kuri ubu atuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni umubyeyi w'abana babiri. Iribagiza ni umwanditsi w'ibitabo hamaze kwandika ibigera ku 10 birimo ibivuga kuri Jenoside yakorewe Abatutsi nk'umwe mu bayirokotse n'ibindi bivuga kuri Bikira Maria w'Ikibeho. Igitabo Iribagiza yise Left to Tell, Discovering God Amidst the Rwandan Holocaust. Cyasohotse muri 2006 cyanditse amateka akomeye mu gusomwa mu bice bitandukanye by'isi n'abantu b'ingeri zose barimo na Papa Francis, kigaragaza neza uburemere Jenoside yakoranywe. Muri iki gitabo avuga uburyo yihishe mu bwiherero bw'urugo rw'umupasiteri bari baturanye wari umuhutu iminsi 91. Agaragaza inzira y'umusaraba yanyuzemo, ukuboko kw'Imana n'imbaraga z'ishapure, aho yabanaga n'abandi bagore barindwi bagenzi be. Mu kiganiro na Igihe, Iribagiza agarutse ku rugendo rw'iminsi 91 mu bwiherero, imbaraga z'Imana no kubabarira uwamwiciye umuryango kugeza ubwo yishyurira amashuri abana be. Ikindi gice cya mbere, mu gice cya kabiri tuzagaruka ku guhura na Papa Francis ndetse na Papa Benedigito wa 16 n'ibindi byihariye ku buzima bwa Iribagiza. Mbere na mbere dutangire, hari abantu batazi Immaculée ni muntu ki? Umuntu ki wawe? Ufite navuga ngo iki? Naka nitwa Immaculée Iribagiza, mvuka hari ku Kibuye, ubu ni Karongi mu Mataba hafi y'Ikivu, hanyuma ndo umunyarwandakazi na nabayeho muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni nabyo cyane cyane byanteye nko kwandika, gutinyuka kwandika ko ku byo nandika ndi umwanditsi w'ibitabo, ubundi ngatumirwa mu biganiro gutanga nanjye ibitekerezo cyangwa se mu Bakristu aho bari bambwira bati niki kigukomeza, niki cyagukomeje. Nkaba nubatse, mfite n'abana babiri, nkaba ntuye muri Amerika, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mfite n'ubwenegihugu yo, ariko ndi n'umunyarwandakazi. Hanyuma reka duhere muri icyo gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Hari ahantu nasomye uvugamo iminsi 91 ni mu bwiherero cyangwa muri dushe. Yego. Dusangize ubwo buzima byari bimeze bite? Murakoze kandi kumbaza. Muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, nari umwana w'umukobwa wigaga muri Université i Butare. Ubwo rero natashye nzi ko nzagaruka mu cyumweru kimwe, tugiye mu biruhuko bya Pasika. Umunsi umwe tubyuka ku itariki 7 batubwira yuko wari ukuriye igihugu yarigishwe iryo joro. Ubwo rero tutangira kumva amaradiyo twumva ibyo biriho, batangira kuvuga bati bari kwica Abatutsi. Bajya bavuga ngo abana icumi n'ababyeyi babo bamaze kwicwa. Ndibuka ko BBC yatanze itangazo mu masaha nk'abiri ku itariki 7 bavuga ngo imiryango 18 imaze kwicwa. Ibyo rero byari ibintu bitangaje, kubera ko wavuga uti ariko twumvaga abantu bicwa kumva umwe kumva babiri ariko atari umuryango wose, ngira ngo niyo mpamvu banabyita Jenoside, kuko urumva n'ibintu byari byateguwe. Aho rero abantu baje iwacu babaze ko babigenza, papa yari umwarimu na mama yari umwarimu, ariko ari abakristu b'abagatolika mu muryango w'abagatolika. Ni ukuri twabagaho nk'abakristu kurenza hari no kurenza iki kindi. Ndibuka ibintu byanditse twajyaga tugira ku meza, ni kwa kundi hari umuturage kandi atari ukuvuga ngo n'ubwoko uturuka hehe, ari uwahimukiye vuba cyangwa ari umuturage usanzwe, ntabyo kureba umuntu uwo ari we, hakaba umurwayi utajya kwa muganga, papa tereka tujye kubaza impamvu atari kujya kwa muganga. Umwana yasiba ishuri, papa akajya gukomanga ku rugi rw'abaturanyi kuki umwana atagiye ku ishuri. Ugasanga rero yari yabaye nk'umubyeyi w'abantu bose, na mama nuko yahoraga ari kudodera ukingiwe udafite ikanzu. Ndibuka ko rero nk'ibyo mbivuze kubera ko abantu baje ari benshi baje iwacu, bamubaza bati tugire dute. Noneho ibyo birantangaza kuko navugana usa abantu barabizi yuko ibiganiro biba hano buri gihe byerekeranye n'abaturage. Ubwo rero ku munsi wa kabiri abantu bari bamaze kuba benshi cyane pe, bavuga ko bari kubatwikira ku itariki 8, ko babatwikira hari bishe runaka, n'abaturage bose bari mukabaza hafi y'iwacu. Ndibuka rero nabona iwacu bwa nyuma, noneho njye turatandukana ari ku munsi wa kabiri. Papa yari afite ishapure mu ntoki, sinzabyibagirwa, abwira abantu bose bari bahari avuga cyane, atumva rero ati ibintu niba ari agatsiko k'abantu bashaka kutugirira nabi, nimuhumure rwose turabatsinda, ntimugire ubwoba, ubwoba ni cyo kibi. Ati ariko niba ibintu byateguwe n'igihugu n'abana n'abayobozi b'igihugu, ati baratwica kubera ko bafite abapolisi, bafite n'abasirikare. Ati ariko kandi niyo baba ari bo, ntimutugire ubwoba, ahubwo
reka tubifate nkaho ari Imana tugiriye neza ngo tumenye ko tugiye gupfa twiyunge nayo. N'ubwa mbere nari mbonye nk'umuntu yego wasengaga nanjye kandi wasengaga, ariko n'ukuri uziko nyuma y'ubuzima hari uwundi kandi yari mu bantu bagiye gupfa. Ari akavuga ati niyo twapfa cyangwa umuntu uko dupfa tweze imbere y'Imana, ibi ngibi ni amahirwe yacu ko tubize. Abantu bareceka kuko baramwumvira bose barihana, nanjye ndeba ko napfutsemo inena nahumirije ntekereza ikintu cyose nawe nakoze kitari cyiza, saa Imana imbabazi niba ari ukwiye kugenda nta kundi niba ari amaherezo yacu. Ubwo rero papa barangije gusenga abantu batangira kuvugana none batazi ko bigenda, araza ampereza ishapuri arambwira ati mwana wanjye yakwihisha uri umukobwa umwe ngira sinshaka ko hari icyakubaho, abahungu bashobora kwiruka, mama wawe ntaza kunyemerera gusiga abahungu be, ariko wowe jya kuri uriya muturanyi wari umupasiteri wari mu bwoko bw'abahutu, ariko wari umuntu mwiza kandi abantu bari bazi ko ari umuntu mwiza, ari n'inshuti y'umuryango. Nibuka ko ajya kugenda musaza wanjye papa atese ikintu byahindutse we noneho yamugirira nabi, papa aravuga ngo ya ngo ndamuzi ngo niyo byahinduka ntabwo yagira nabi ngo ntabwo yashobora kwica umuntu. Ibyo rero byanyeretse byari amasomo nagendaga niga binyereka ngo ntabwo ari ubwoko ni umuntu. Byabindi papa yatwigishaga atubwira ngo tujye tureba umuntu n'umutima we, ntitureba ubwoko, ntitureba aturuka, ntitureba uruhu, ati umwanda ashobora no kuva mu nzu yawe. Ati mbese ureba ibyo bintu byarantushije noneho arambwira ati jyayo. Ntabwo byabindi papa yatubwiraga nibyo koko. Ubwo arampishapuri arambwira ati genda. Nibuka ko nagiye amayira byamfashe iminota 45 kugerayo kuko nacaga mu ishyamba, aho nacaga nasanga hari agatsiko k'abantu, hari naho nageze nkora n'ikivunge cy'abantu bageze kuri 200 noneho baza basanga n'amacumu gutya kandi urumva si kure y'iwacu, baza basanga n'amacumu. Umugabo umwe abajya imbere witwa Rwakageyo wa nshuti ya papa afata icumu rye ararifata arasa nk'ubahagarika aravuga ngo uyu mwana ndamuzi ngo ni inshuti ngo ni umwana w'inshuti yanjye ngo ntago ari mubi ngo ntago ari umwanzi, bose bahita bashyira hasi ubonaga ari nka mbese mukuru kuri bo. Noneho barandeka ubwo mbona ko ibintu byakomeye, noneho sinongera guca mu muhanda. Ubwo rero ndagenda ngira ku mupasiteri witwaga Nzabahimana, ngezeyo sinzabyibagirwa yarandebye afite agahinda mu maso ibintu ntari nzi. Iwacu bahoraga basa nk'aho baduhisha bakaduhisha ko umuntu yaba yanzwe mbese kubera ubwe ubwoko bwe, bagaduhisha ko ibintu byaba bikomeye hari kugira ngo twige dushobore kwishima n'uwo munsi. Ariko ndibuka ngeze imbere y'uwo mupasiteri w'ibanza Bahimana yarambwiye ati mfite ubwoba ko iyo bagiye kubakorera ari byo bakoze muri 59 ibyo bagiye gukorera Abatutsi ari byo bakoze muri 59 ku buryo nabaye nkuvuga nti 59 nenze ko habaye intambara, ariko ntabwo nibwiraga ko nta muntu wabimbwiye ngo minyuriremo neza uko byagenze ku buryo nabonaga ubwoba mu maso ye. Ahita amfata aranjyana anyereka mu nzu ye arakomeza anyereka ariko byabaye birebire niba ko akinyereka mu nzu ye. Ikindi kintu cyankose ku mutima nahuye n'umwarimu wanjye, umwarimu wanjye ariko nkaba nzi ko kera yajyaga agira umujinya igihe yabwiraga Abatutsi ngo bahaguruke nabo tubahaguruke, abandi rimwe na rimwe abana ntibamenye n'uwo umuntu ari we akabarakarira, nanjye nigeze kumbaho arandakarira nasora. Niba ko namusanze mu iyo nzu mbaho umukono abantu bakuru bari bahari muhaye umukono yanga kuwumpa, naho namenye nti ibintu birakomeye, umwarimu wanjye nzi ko mu mukono niyo cyabaye ibintu bari kutwita ngo muri babindi ko numva n'inshuti ya bose. Ubwo rero naragiye nica mu cyumba, umupasiteri mu gitondo yaje kumfata ahantu nari ndi mu cyumba ati byuka vuba nko mu saa 9 mu gitondo nkwereka aho wihisha. Ubona ko ibintu bikomeye ariko utarabona impamvu bigomba kugenda gutyo. Ubwo kuti ni mu karere k'iwacu abantu baranzi bazi ko ntacyo nakoze, ariko byese urumva umwe nimwe ariko kuba mwiza undi aratinyitse anyereka tuwarete yo mu kumba gato yari metero imwe n'igice kuri metero ati cara ahangaha kugeza ibintu birangiye ntese bizarangira ryari ngo iminsi itatu cyangwa ine, niko umuntu wese yabaga abyibwira yenda bakurikije ibyabaye muri 1959 aragenda azana abandi bakobwa 5 bwa mbere bamwe ndababona ndabibuka aratubwira ati muceceke kuko ibintu biri kuba ngubu, ati mubuze n'ijambo rimwe hagize uwumva ati byabirangiye ati n'abana banjye sinza kubabwira n'umukozi wa hano ntazise kubabwira ati abana banjye ndabizeye ati ariko nta wuzi ugira icyo yavuga akakibwira umuntu akavuga irindi mukamurarangiye. Turicara tubona ko ashaka kuturinda kuko pe ahishyize mu rukundo turicara ati ntagire uvuga ati nubwo ari hatoya ati ntakundi twaricaye twamaze iminsi imbere ya mbere atarashobora no kuza kutureba yarazima ko byari muri toilette niba twashobora kujya aho ngaho twicaye turi 6 bwa mbere. Ubwo turicara iminsi ya 3 ntibashoboye kuza kuduha ibyo kurya nabyo yashoboraga kuduha
ntabwo ashobora guteka ko nta muntu waruzi yuko duhari yafataga aribyo basize aribyo bajugunye akatuzanira ati no kwihangana no kuvuga ntiyatuvugisha gato nimuvuge ubwo rero twaricayeho tumara icyumweru cy'ambere ni nabyo ibintu nanditseho ndibuka ibintu byagiye bihinduka mu mutima wanjye icyumweru cy'ambere nagize za sentiment ntari nzi ko zibaho nkagira impatience nkavuga nti nta ushobora kongera kumara umunsi hano nge nta cyaha nakoze nta nubwo ni umuprisonnier ariko ubwo ni imbere biri kuba nkeneye gusohoka ariko isi irakomeza igenda uko imeze ntabwo ari njye ubigena nkabona ntabwo byemeye umunsi wa gatanu none ntangira kuva muri impatience njya mu mujinya ariko njyewe ubundi nakoze iki njyewe abantu kuki batazi ko ntacyo nabakoreye kibi njyewe rwose nanjye ninsohoka nta muntu nzongera kwizera nanjye ndarakaye mbwira wa mujinya noneho utangira kumva umeze nk'ugutwika ugatekereza ibintu uti ninsohoka nzatwara indege ntere nk'amabombe igihugu cyose kirangire ibintu ntigeze ntekereza kubibaho nanabitekereza none natekereza ibyo byose umubiri ukandye umutwe ukandye umunda hakandye noneho amaraso yanjye akiruka kubera umujinya noneho ngatangira no kubira ibyuya none se uburakari bushobora gutuma umuntu abira ibyuya urumva agatangira kubyitekereza bya bintu numvaga mu kiliziya bavuga ngo ntukarakare burya uburakari ni bubi nkongera nkaba mu burakari nkajya mu bwoba nkatekereza ibintu dukora ayiwe batubonye wenda bazancagaguramo cyangwa se bazabanza bambane bangirire nabi ubwoba nabwo bukantera mara mu nda hakandya hagatitira nkavuga imana ese bino bintu bya bintu batubwira burya bishobora kuba mu rugero rubi ubwo rero mu cyumweru cya kabiri ndibuka uwari uduhijemo pasiteri yaje kutureba tuzaniye ibyo kurya ndamubwira ntese washyira radiyo hanze nibura nkamenya ibiri kuba hanze atubera umuvandimwe abitura umuntu mwiza aravuga ati ntuvuge aragenda ashyira radiyo eshatu hanze radiyo eshatu imwe yavugaga kuri RTNM indi ikavuga kuri mu Rwanda amakuru y'u Rwanda nasiyonari indi ikavuga ku nkotanyi yitwaga indi ikaba muri Habura ubundi hakavuga abahindi bagashyira no kuri BBC amaradiyo atatu rero akavuga amakuru atandukanye tukumva iri yashyize mu cyumba cye iri hanze ya toilette iri hirya ibyo nibura byatufashaga kumenya uko ibintu biri kugenda kuko nta kindi twari tuzi ubwo rero twumva ngo batanze uruhushya noneho tukitari kuri RTM biri ku makuru y'u Rwanda national batanze uruhushya rwo kwica abatutsi bose batwicitaga ngo ni natwitaga ngo iki amana uzi ko ngende bagirwa amateme niba ruko muri Amerika igihe kinini batwe ibyitso bavuga ngo turi ibyitso turabanze twese nibuka umwe mu baministre yagiye kuri radiyo aravuga ngo ntimwibagirwe abana ngo ntibagirwe n'abantu bakuru ngo basaze n'abakecuru ngo kubera ko ubungubu ngo tushaka kuba muri paradizo ngo nta muntu n'umwe w'umwanzi wacu ngo muri buri bwoko uturimo iyo niho namenye ko byacitse ibintu byabaye bibi umupasiteri yaza akatubwira ati babatanze nta n'umwe mubone wanyu uzigera wongera kubaho mana we twakoze iki icyambabaje rero cyagiye kuba kibi urumva dufite ubwoba turibaza ibizaba icyumweru kindi cyarashize kumva yuko noneho batangiye guhana ibihembo abari kwica abantu benshi twumva ko batanze uruhushya rwo kwica abantu bose ngo bagiye mu makiliziya hari igihe abantu bajya bagira ngo kiliziya niyo yatanze uruhushya rwo kwica abantu bahungiye muri kiliziya ariko ni leta yaravuze iti mwice n'abantu igiye muri kiliziya bazi ko tutahakandagira ku buryo abapadiri bangaga benshi barabicaga nabo urumva ni uko rero abantu bapfiriye benshi bapfiriye mu makiliziya abandi babicira muri sitade bakavuga ati mugende niho barunze abandi twari twihishe gutyo noneho ndibuka ko bamaze kuvuga ngo bishe abantu bahungiye mu kiliziya bahungiye muri za sitade batanze uruhushya wo gutangira gusaka abantu bihishe mu karere kacu rero ku Kibuye twumvaga hano muri Kigali abantu inkotanyi zatangiye kurwana bateze kugenda zegera hariya zihereye i Bugande ziri kugenda zegera ziri kugenda zifata ahantu hamwe bajya imbere ariko twe ku Kibuye hari kure cyane nta nubwo bazahagera niko twatekerezaga ubwo batanga uruhushya guverinoma yari iriho yo gutangira gusaka mu mago hose sinzibagirwa rero umunsi baje gusaka nari mpagurutse ndi kureba mu idirishya ka toilette twatwishemo ni ukuri sinzagibagirwa mbona abantu ngira ngo ni nka ariko nibukamo abantu bamwe mbonamo n'abantu twiganye muri primeri hari umugabo n'undi mugabo wabagaga hava aho wabaga ihene mbese ndabamenya undi wari umwarimu muri serayi wari inshuti y'abamusaza banjye bambaye amakoma ahantu hose bafite ubuhiri bafite mbese ibintu byose bibi byo kwica bafite ayo macumu maremare baraza barinjira baratangira basaka ahantu hose nibuka ikintu cyambayeho njyewe ni ukuri nashimira n'imana
niho bwa mbere nabaye nkwinjira muri jyewe ntangira gushaka imbaraga muri jye navuze ndapfuye birarangiye numva nkaba nk'umuntu wumva amajwi abiri ariko si amajwi y'ibitangaza cyangwa se uvuga ngo aravugira kure cyangwa urumva neza wumvaga ni nkawe nka mutima nama ariko haba hari amajwi y'umutima nama ibiri umwe ukambwira ngo fungura toilette n'uwindi wajye kubica aho kugira ngo ukomeze utegereze bakwice nabi bagufashe genda ubiyereke ubavugisha none ibintu birasetsa uzi ko umuntu aniyemera ari no gupfa urumva ukumva izo mbaraga uvuga uti sinshaka ko bamfata niheshe bankurure ndaye bajye imbere barebe banyice nibura mbareba mfite amahoro yanjye ariko irindi jwi muri jyewe wa mutima nama umwe urambwira ngo wifungura wowe saba imana igufashe wibuke ya mana wasenze iwanyu basengaga wibuke ya shapuro yavugaga wibuke ko mwavugaga ko imana ishobora byose ari byumvise ku bapadiri bavuga nafite umupadiri nakundaga cyane uvugaga ikirimene ntikanyabusozo nawe baramwishe ariko ndiba ko yatwigishije byinshi byiza ubwo rero aho ngaho nkavuga imana se yabiri mu ijuru yaba si yumva iri hano se urabona hari ukuntu buryo umuntu wese yikorera akayimaje k'imana numvaga ari nk'umusaza ufite ubwanwa burebure burimo imvi uri kure cyane uza mbese ariko wakoze nawe akagukubita kongera agasubirayo ariko aho nibuka ko ukuntu batubwiye bati imana irumvira mu mutima wawe iba yumva n'ibitekerezo byawe ntushobora kuyibeshya yibwire ishobora byose ishobora byose si ubu noneho ko bahageze zitorotare oya imana ishobora byose ni ukuvuga ngo niyo bakwinjira hano bashobora kutakubona wibuke byanjye byanditse muri bibiliya ngo daniyeli bamushyize mu cyobo cy'intare intare ntizamurye ni ukuvuga ngo imana ibishatse ntabwo bakwica kandi wibuke ko imana iravuga ngo kuwizeye byose birashoboka none ntangira kwishakamo izo mbaraga imana ntireba ubwoko ntireba uwo ari we wese ariko ureba uwizeye wowe rero uyishyiremo ubwose harya ubu ngubu kuko ishobora kuhagera ndibuka nagombaga gufata nka desiziyo nagombaga gufata icyemezo cy'ijwi wumva kandi aya majwi n'ubu ndayumva rimwe na rimwe iyo ushaka gufata icyemezo hari kubwira oya vuga icyo ushaka ufata kiriya kibi hari n'indi ivuga ngo hoya wikora icyo vuga neza uriya muntu mwakire neza cyangwa wikora kiriya kibi irindi akavuga bivugaye ntawe uzakubona ayo majwi ni nk'ayo mba mvuga ubwo ndiba ko nagombaga kuvuga nti niri hejwe numva ndiba ko nahindukiye ni ukuri njya ku ijwi ryiza ariko ariya desiziyo mfashe cya cyemezo mfashe numva mbishaka ndibuka ko navuze ni mana ni we ngiye kukuvugisha ariko nkumva sinibuka niba imana irabaho kuko ibintu byari biri kuba abana bari gupfa abantu bari inosa bari kubica nabi ese imana irahari yaba ihari ibintu biri kuba ndibuka ko nabajije imana nti reka noneho nkugerageze niba mana uriho niba ari wowe koko waremye ijuru waremye isi waremye wandemye ari wowe uzi ukontorora ubuhumekero bwanjye niba ari wowe iri zuba kuba rikoze niba iyo mana ibaho yumva ibintu byose yumva ibiri mu mutima ndagusabye nk'ikimenyetso numpe ikimenyetso ngusezeranyije yuko ntazongera kuvuga ngo imana wasanga itabaho ahubwo noneho nzajya nkubaza kuki ibi bibaye burya hari itandukanyirizo ry'abantu bemera n'abatemera wemera nyakwemera ubuzi niwe urute ndabaza imana impamvu ibintu bibaye utemera baravuga ati cyangwa wemera gakeya imana ntayo ubu se ibintu biba bibaye urumva rero ngo nta n'ubu ubaza kubera ko utanazi ko iriho njye nashaka kumenya ese imana iriho niba uriho nzakwizera ndebe yuko utazansubiza noneho mbaza imana kuko nashakaga ikimenyetso kimeze nk'ikimenyetso namenya ko imana yambugisha yanyumvise kuko hari ibintu urya tuvuga ugashaka akazi wamara kukabona imana yohereje umuntu w'inshuti cyangwa se umuryango ukavuga utashwe ntabwo ari imana kandi wasengaga imana ngo ufashe ni kandi nako wamfashije imana ugahita uyivana muri ekwasiyo rero ari ikintu nashaka cyari kinakomeye nashaka kumenya ese n'imana kubera ko ababyeyi banjye ndi kumwe nabo aba bene wacu niba turi kumwe bose bari birutse abantu bose nizeraga na bamwe nabonaga ari uko nyine batakihari inshuti zanjye sinshobora kuzibona ngo zimfashe nabwaga umuntu usigaranye ni imana ningira imana nkasanga iriho inshubije nzajya nyisubiraho ariko sinshaka kugwa muri wa mutego uvuga ngo wasanga ari uko ari amahirwe twagize gusa nshaka kumenya ko ari imana yumvise ibyo nayibwiye nibuka rero nabwiye imana ikimenyetso kigaragara nayibwira mana niba ari wowe wakoze ibi byose niba uriho ibiri kuba nzakubaza nyuma impamvu biri kuba ariko nshaka kumenya daboro unariho ndayibaza niba uriho wituma aba bantu bafungura umuryango wa tuwarete niba atawufungura uyu munsi ndamenya ko ari wabikoze nimenya ko wabikoze nzatangira gushakisha n'imbaraga zanjye zose ubwo rero icyo gihe nkimara kuvuga iryo jambo ni ukuri iby'imana ntabwo nabonekewe nubwo nandika ku babonekewe cyane cyane babonekewe kibeho ntabwo numva ijwi ry'imana rivuga cyane nk'abantu babyumva ariko nzumva mu ndoto
rimwe na rimwe mu mutima nama urebanye mukavuga kuti eh ese yari imana cyane yari imana niba kugice gihe rero nahise sinzira ntago nongiye kumbikira na kimwe narumagaye pe numvaga ubabare ntashobora kubwira uzi kumva abantu baje gusaka inzu y'ibyumba bingahe bine bitanu ari 3400 bose ari benshi buziye gutyo numvaga nta muntu wambwira ngo ntashobora kukubona cya mutima wanjye nama ubwo rero nabaye nkugagara mfite ubabare bimeze nko kumishinge ziguca mu biri wawe sinubikira na kimwe kugeza amasatana ashize nk'atanu kuko ndibuka ko baje nko mu gitondo nka saa 5 pasteur yaje kutureba saa 11 z'umugoroba mutangiye kwira araza arafungura abona afite itwenge naho ngiye ngira ngo nibo badufashe atese muracyagagaye mutyo ati bagiye kare aho ntangira guhumeka ntumbaze ngo abakobwa abandi bari bameze bate sinabarebaga ubwo twaje kuba 8 twari 6 bigitangira ariko nyuma yaho hari abandi yazanye 2 tu 8 ubwo rene yatubwiraga atoye ati sinzi icyo musenga sinzi nuko musenga ati ikintu mwakoze mukomeze ati kubera ko sinzi impamvu atababonye ese byagenze bite aratubwira ati abantu bari 300 cyangwa 400 ati umubare munini waje uzenguruka inzu kugira ngo hatagira usimbuka mu idirishya abandi binjira mu byumba bajya munsi y'ibitanda ataba abantu ati bagiye bafungura ngo n'amavarisi ngo bareko hari utwana twaturimo yenda utwana tw'uduhinja noneho bafata inzego bajya muri plafon bajya muri plafon n'ama system bashaka hano bose ngo barebe yuko hari umuntu wabuhishe umututsi mbese icyo gihe babicaga abatutsi barangije bajya hejuru y'inzu ngo barebe ko hari umuntu wahari aratubwira ati natitiraga nari nzi ko baje nyine ku cyumba kuri toilette ibyumba byose babirangije ati baza mu cyumba yararagamo noneho bajya ku muryango wa toilette atubwira ati nzi ko bababonye byarangiye umwe afata toilette urugi mbere y'uko serire mbere y'uko amanura ngo areba pasteur ngo aravuga ngo urabizi ngo regore uwacu ngo wowe uruwacu ngo n'ubundi ngo uruwacu ngo ntago wahisha abantu banzi bise u Rwanda ngo ntago ushobora kuba arahishe ngo ibyitso ngo uruwacu wowe ati ntago wabahisha atari umukunzi w'igihugu barahindukira batarasunika nta n'urufunguzo rwari rurimo ubwo rero bayimaze kugenda ngiye cyambo y'igitangaza si cyakintu cyo kuvuga ngo wow turakize ahubwo cyambo hino kuvuga ngo eh imana iriho imana iranyiyeretse ariko sinshobora kukubwira inkuru nziza kuri jyewe yariyo icyo gihe naravuze mana niyo hagira abapfa mu muryango wanjye icyangombwa ntabwo ngufite ikintu cyantangaje n'uyu munsi no mu conference yanjye ntanga niyo kintu nshaka kubwira abantu bose kubera ko burya umunyarwanda ashobora kwibwira mu bibazo byabaye i Rwanda ngo nahangaha byabaye gusa ariko burya mu mahanga hose bafite ukuntu shitani binjirira ikabagabanya mba muri Amerika hari ibibazo by'abirabura n'abazungu nagiye mu bibazo mu gihugu cya Trinidad njye kubasura usanga hari ibibazo ngo by'abahinde babirabura n'abirabura afite umusatsi wikaraze noneho n'abirabura afite umusatsi ushinze nk'abazungu nagiye muri ahitwa muri Ireland abantu banzanye no kubera ko nanditse bw'ibi bintu byose sanga hari ibibazo ngo by'abapolo n'abagatolika bicana abangirikani ukavuga uti muri abasadise ntago muzi ko twebwe ibyacu n'ibyo byari bikomeye ibyanyi ntago byari bikwiye gutuma mwicana ari ugasanga ibintu biba shitani ishukisha abantu yashuka abantu bose ishaka ku buryo icyo gihe nibuka nabonye ibyo byose ndavuga nti cyangwa subiza i Rwanda nkajya kubabwira yuko icyatwinjiriye si ubwoko icyatwinjiriye ni shitani kuko usanga bizabagabanya n'umugabo n'umugore bicane izagabanya n'abagabo n'abagore batangire bangane abakobwa n'abahungu bangane abafite imisatsi y'umukara n'abafite imisatsi yenda kwirabura cyane bangane abafite inzara ndende n'intoya batangire bangane kandi babibone mu rwango rukomeye aho hantu rero nicyo kintu nashimiye Imana avuga ni Imana uranyiyeretse uriho ubwo ariko ntago byari byoroshye byakomeje gukomera nabi ariko ubwo natse pasteur bible kugira ngo ntangire nsome nibura menye ikimana ivuga niyariyo natangiye handi hatangirira nkavuga Imana hari urinde ese wundi wandemeye iki nkanjye mbaze twatumye dutoye Imana yandemye kubera ko inkunzi kubera icyo umubyeyi abyara ubyara umwana ugira ngo umukunde umuhe ibyo ufite byose na Imana niko yandemye kandi ibyo byose nkabyibuka ko n'undi wese yamuremye ari uko yamuremye uko imukunze igira ngo imubyare nk'uko umwana umubyeyi abyara umwana none ntangira kwibaza ibindi none se kuki turi guca mwe ibingibi nkabona Imana nanyereka rero amategeko yanjye narababwiye ngo mukundane iyo urwango rwabinjiye niko bigenda abantu baricana none se ngiye nakora iki kunda wowe nkurikira soma muri Bible ukomeze urebe amategeko yanjye nagira hahandi bavuga ngo mubabarire birandemereye ho nkafunga ariko nkabona Bible yanditse ku ko kubabarira gusa nkasoma nkafungura hamwe mubabarire mukunda abanzi banyu hoye yene funga aho ngaho nkongera ngafungura handi mujye musengera ababanga
ariko se umuntu asengera mu mwangata nanjye bikanyobera ngo mubabarire kangahe 77 ubuze nababarira abantu gute kuko bari kutwica inshuro gutya nkumba biranyobera ariko noneho ndibuka ko nakunze gusoma muri Bible mu byahishuwe nkasoma uko ijuru rimeze naso nabone ikintu ijuru ari ryiza hano hari ngomba kwajya ntabwo naca muri imwe ibibazo ngo ntonzaje n'ahantu hatari heza nkasoma ijuru ijuru nkunda kugira abantu ndabasabye n'abanyamerika n'iburayi nabo muri Aziya bajya bantumira mujye musoma iby'ijuru hanyuma mubikunde ijuru imihanda ni diyama imihanda ni zahabu hanyuma nta bundi bubabare nta kwangana nta kongera kubabara nta kurwara nta gusaza ibintu byose ni byiza nta n'umuntu kwanga ahantu ko ari heza ariko najya kureba ukuntu umuntu agera atinye siritu ikintu kimwe cyantinyeshaga babarira ni gutumbwira kubabarira kuko uzi ko bakinshaka bakiri kunyica ni gutumbwira kubabarira uzi ko wenda bishe papa bishe mama ibyo bikananira noneho niyemeza kuvuga nti reka iri Bible mbe nyihoreye gake noneho ntangire mvuga ishapure ubu rero nyambwira abantu nti ishapure muri make ishapure ni nka samarini sinzi uko bavuga mu Kinyarwanda impine ishapure muri make ni impine ya Bible ni impine y'ijambo ry'Imana kubera ko ibara ryose cyera twadushwana n'abagenzi banjye b'abaporo bakava mu mwabagatirika ngo musenga amasaro ngabuga hoya nta gusenga amasaro muri make ubundi none ntungwa abagenzi banjye b'abaporo n'inshuti zanjye turaganira dufunguye umutima rimwe n'imwe ndanabibabwira bagatangira no kuyivuga ntaga ni ngombwa ko umugatirika kugira ngo uyivuge ishapure isaro rikwereka isengesho uvuga ni kwa kundi nko uba organize ukavuga utandi hamara 30 hano hamara iki aha rero naho no kuvuga ngo vugiri ko ari ku ishapure 25 yibuze mbese uyikuye ku mutima ariko ubundi ni ubuzima bwa Yesu noneho ushyiraho na mama we ubwo bafatanyije igihe yavutse we na mama we mama we nyine yamubyaye igihe atuye mu ihekaru ukagira n'ahandi yapfuye bamutambije ikintu cy'amahwa ukagira aho yazutse yagiye mu ijuru intumwa ze nazo zikazamo mbese ni ubuzima bwe bwose ugenda ujyamo ndiba ko nabuze ishapure bwa mbere mvuga nti biburira kumbwira kubabarira kandi byananiye buze ishapure ya mbere ni ukurageza amahoro iryo ni isezerano yo cyamara akunda no guha abantu bavuga ishapure aravuga ngo murivuge ngo kandi murivuge nk'abagatulika ngo muyivuge ishapure nk'abana banjye Yesu yampaye ku musaraba noneho agasezeranya ngo uzavuga ishapure yivuye ku mutima mbese ape atansiyo yumva amajambo ari kuvuga ngo musezeranyije amahoro ngo azumva amahoro ku mutima ngo na wa wundi uvuga uti byanyobeye ati numva ufite ibikudurumbanya ku mutima ukavuga ishapure ndagusezeranyije amahoro azagaruka ndibuka ko navuze nti numvise amahoro bwa mbere mu itorete bakize kudusaka ubwo ntabwo bahagaritse rimwe bakomeje kuza ariko kubategereza ubu guteje bazagaruka ni ugupfa ukazuka ubwo ntangiye gusenga rero niho numvise amahoro ikintu kirampagarika cyo guhora ntekereza ubwoba uko nzabaho ucyakijwe ikibi kigaho kigampamagarira ngo n'ubundi nubaho ntacyo zabo ngo n'ubundi uzaba ubusa n'ubundi byiza no gupfa ariko ikintu kikambwira ngo Imana nigene Imana yawe yakuremye ntukashake kumenya imigambi yayo yose wowe uyu munsi ukora ibyawe ukunde ukurikiza amategeko yayo uyikunde ahanyuma ukomeze uyisabe gufashe mubwire gucamo ishapure ndayivuga ntumva amahoro araje mvuga iya kabiri amahoro araje niyemeje kuvuga ishapure umunsi wose ndi muri toilette kuva umunsi kuko ayo mahoro sinashobora kuyiha kuko natekerezaga mu bwenge bwanjye baratwica ndeba ko hari n'umukozi wo mpasiteri wajyaga ku idirishya akashaka kurumuruka muri toilette yari yarabiketse kuri yo pasiteri yamwirukanye agira habwira n'abana be babiri ati mufashe dore mbitse abana bantu namwe rero mumikire ibanga ntimubwire abandi bana ariko mumfashe abana batubere imfura nabo nabo batubikire bamubikire ibanga bakajya baza bakadufasha bakamuzanira ibiryo igihe adahari noneho baratugira umwe umukozi aramwirukana tukabonaga ashobora kuvuga ati bazaza hano ariko umutima wa muntu wabaye nkavuga nti none yajya mu rugo n'ubundi akavuga ati muzajya hamwe mu ya toilette hatangira gutekereza ibintu byose yobu yaciye muri bibi ariko Imana yakomeje kumushimbusha nkabyibuka nabyo nkibuka yamazi mu Isirayeli batambutse Imana yafungura ni Imana ishobora byose Yesu yafunguye amazi y'impumyi amaso y'impumyi Imana ishobora byose Yesu yiye n'uwapfuye urumva nkahora nizanamo kwa kwemera ishapure iramfasha nakomeza ndasenga nasengaga kubaza ishapure ifata 2025 nabuze amashapure 27 buri munsi guhera mu gitondo kugeza ku mugoroba ariko ndi muri Bible ku mayibukiro yose Yesu yavutse kira Maria Gabriel yaje kumubwira nkumva nagiye muri Israeli na nzaho yavukiye nzi ko byagenze kuko numva nshaka guhunga nkahunga rero umuriro nkumva ndi ndaho ngaho ku mugoroba
nkahita nituraho aho ngaho nkahita nsinzira nkongera habyuka mu gitondo nkahita ntangira ishapure none noneho ndibuka ikintu cyankumire cyamba gitangaza n'ukuri nkangurira abantu bose uri mu byago ubabaye yiyunge n'Imana kwiyunga n'Imana no gukora ugushaka kwayo ufite umujinya urekure n'utashoboye kurekura atakambira Imana imufasha urekure nubona umundi muntu ukamubona mu mwanzi cyangwa wandi byago bye ukumushaka kubyishimira ndagutakambiye uhunge koko n'umuriro niho kizagucira urubanza urwo rwango uri kugira cyangwa se kubona abandi ukabona ko bwo ntacyo bivuze cyangwa ari kiremwe gitoye kuri wowe kubera ko twese twaremwe n'Imana ubwo rero nkumva ibintu biri kumvangamira ndibuka senga nageraga kuri Dawuri mu ijuru nasenga hahandi havuga ngo ngutubabarire ibyaha byacu nkuko natwe tubabarire abaducumiyeho koko ni imwe mu gice cy'ishapure uko ngiye kuhagera nkumva ndikubeshya Imana kandi namenye ko Imana iri mu mutima ya Mana yanyumvise ikandinda abantu bari baje kunyica none ngiye kujya nyibeshya urumva nabeshya umuntu ariko sinabeshya ureba mu mutima nkumva birambabaje noneho nigira inama umunsi umwe koko ntabwo nari nzi ukuntu umuntu ababarira umuntu wishe se sinari nzi ukuntu umuntu ababarira umuntu wishe nyine akigushaka nari nzi ko umuntu ababarira umuntu wasabye imbabazi ariko ari umuntu utari kugushakisha noneho rimwe nigira inama aho kugira ngo umeze mbeshya Imana kuko biri kuntwara amahoro reka nsimbuke iki gice cy'irisengesho ntangira kugenda isimbuka nagira ngo kandi utabare ibicumuro byacu kandi ukaginye kuri gice gikurikira aho ngaho nkayihorera nkumva ngize amahoro sinde kubeshya Imana noneho ariko aha ngaha naho nkumva hari intambwe nari nateye bikira mara ikibeho yajyaga tubwira ngo nti ngo muki mama bikira mara yajyaga tubwira ngo musenge nta buryarya akaba ari utumwe yakundaga gusubiramo bana banjye musenge nta buryarya ese kujya akunda kubisubiramo aho niho numvise ntangiye gusenga nta buryarya aho ngaho niho no nibura nabonye ko Imana itangiye kumpindukiza umutima ndi kwasimbuka nibura umbwije ukuri ubwaho n'ingabire yaje nyuma ya rero ndibuka umunsi umwe natangiye kwasimbuka numva nk'akantu kari kunkoraho ese ni marayika murinzi ese ni Bikira Mariya ariko numvise akantu kampagaritse ese uziko isengesho uri guhindura ari Yesu waritanze Yesu wawe ndi wabwiye ngo uramwemera wese wawe ndi wavuze ngo uramwemera ngo ni icyo yavuga cyose none se ubu uramubwira ko noneho yibeshye ntangira kuvuga urabona wenda wasanga atarazi ko nzaca mu ibi atangarira sengesho oya ni Imana ntibeshye noneho kandi mbona ko nimbwira Imana ngo irabeshya kariya gace ni ukuvuga ko n'ibindi natekerezaga ishobora kubibeshya oya Imana ishobora byose kandi ishaka ishobora byose none se kuri kubwira ngo hari icyo itashoboye yatanze amajambo atariyo noneho ndahagarara ndibuka ko nabaye nk'umuntu ugiye ku mavi kwa kundi musirikare cyangwa se umuntu bagiye kwicagira cya akazamura ngo holeme akazamura ibiganza nibuka ko nabaye nkugiye ku mavisi ko sinzi niba nifite aho mpfukama ariko nagiye nko ku mavi mbwira Imana okay uratsinze isengesho ryawe ndarisubizamo ariko nshaka kubwira ikintu ntabwo nzi kubabarira n'iki gihe ntabwo nzi kubabarira mu bihe nk'ibi ariko nibura ubu noneho ndakwakiye nyigisha kubabarira sinzi uko umuntu abigenza ariko nyigisha ntabwo ari ngewe none uvuga ngo sinabishobora sinashaka nyigisha mbehereza Imana shyira amaboko hejuru nayibwira nti ugushaka kwawe kubi subiza rya sengesho ryari rimeze ubu ngubu nabivuga byoroshye ariko icyo gihe numvaga ari kwa kundi nk'isi uko nari nyizi ihindukiye nkajya hano nayibwira nti umfashe icyo ushaka subiza rya sengesho ryari rimeze nka Yesu nahagira nkabwira Imana nti sinzi ukuntu ntabarira ariko ubwira amaboko yawe unyigishe sinari nzi ko rero umuntu yababarira mu ibyo bihe ariko ndibuka ko nageze ku ishapure ku yibukiro rya gatanu ry'ishavu ndeba Yesu ari ku musaraba Yesu apfira ku musaraba ni yibukiro rya gatanu ndahicara ndahatinda njya muri Bible nsoma cyabaye aho ngaho ntangira kubabara mbona ko mama we yarahari hano ntangira no gutekereza nti mama wanjye ntahari kandi Imana ndabishimira Imana kuko kugira ngo mama umubyeyi abone ukuntu abana be bababara bari kubica ni ikintu kigoye navuga nti nangwa nanjye ndacyari muri toilette nubwo bwose namaze kuba amagufa kandi dushobora gupfa ariko sindi ku musaraba ntangira kugira imbabazi Yesu ntangira kugira imbabazi mama we nkatangira nkijomba ngo numve nkishitura ngo numve uko Yesu yarameze yumva imisumari mu biganza bye kano kantu ko kababaza imisumari imeze ite kwa muntu yababaye nkatangira gutekereza buriya koko wabikoze ubishaka nkumva arahari wabikoze kubera ko nkunze none se wabikoze ubishoboye ite aho rero ntaho natangiye guhinduka ndibuka nasomye amajambo muri Bible hahandi yavuze ngo bababare ntibase icyo bakora ni njye Mana wowe rekura ibi ntibikureba wowe aho ubunyereko wabare bwawe uziko rimwe na rimwe abantu bababara
umuntu akakugonga uri kuva amaraso aho kugira ngo ujye kwa muganga ugatangira gutuka kugonza ati mukurikire mu mumenyere cyangwa acumagira umwirukaho nka wahamagaye abagufasha wowe utekereza ukuntu wakwifasha ubuzima bwawe saba icyo ukeneye erego cyane no mu bibazo baracyagushakisha saba nkurinde aho gutangira kugira umujinya ngo cyama nanjye nkabakorera ngo ibyo bari kunkorera saba icyo ukeneye reba ibisebe byawe mbwira kuri impfubyi cyangwa ntunabizi kuri abimfubyi mbwira icyo ushwifuza nkubiruhande ndi kurirana na nkumva n'ukuri n'ubagumbye bikiramarira arijana nanjye aho rero niho nahindukiye ntibazi icyo bakora imana iti bampe ndi umucamanza w'ukuri nzabyitaho kandi ninyuze imitima y'abantu ningeze uziri gukora nabi bimpe n'ukuri ndibuka nabihereye imana naho hantu nahindukiye noneho ntangira numvise ikintu cyegutse wari wambaye nk'urunkuru rurerure kuriho rufite nk'uburemere bwinshi ku mugongo numva kireyutse numva nongeye nsubiye ibwana hahandi numvaga guseka byananiye numva ubwana buraje ntangira gutekereza mama ukuntu yari ameze ntekereza ukuntu ahaba yabari ntekereza abasaza banjye bameze bataho bari ntekereza papa uko twatandukanye umujinya ahandi hose wari waratwaye uragenda noneho ubuzima buragaruka ntangiye no kwibaza ese umbayeho nagira nte kubasomye igitabo cyanjye Left to Tell ni ukuri natangiye kwiga icyongereza ndi muri toilette mbwira umugabo nti dictionary y'icyongereza n'igitabo cy'icyongereza ndeba ukuntu umuntu afatanya amagambo twigaga amagambo menshi kuko nigaga imibare scientifique twiga icyongereza ariko twiga amajambo termometre bine babyita ku termometre ariko udafatanya nwe wavugisha umuntu umuformule phrase ntangira ubwo ntese umuntu ambaje ngo nihishe nte nakize nte niba nkize ko noneho nizeye imana namubwira iki nkatangira kuvuga ayo magambo ese ambajije ngo wigaga he namubwira iki witwa nde navuga iki ikibazo yakivuga ngo gitangira kwiga gutyo ariko aho ngaho naho nakiriye numva uburakari buragiye cya kintu kimeze nk'indwara koko ngubu ibintu twagiriwe ntago ibintu byoroshye uwagiriwe nabi wese n'ugirirwa nabi n'uyu munsi n'ukuri ntago afite ikintu kimworoheye afite umutwaro muremereye kandi kuvuga ngo n'uyu munsi abantu tugirirwa nabi hari inshuti hari abo uzi nabo utazi hari abagirirwa nabi mu kazi ku buryo bwinshi hari abagabo hari abagore hari abayobozi mbese umuntu wese burya yikoreye umusaraba we nacyo bikiramara ajya atubwira mukundira cyane wakibeho nkunda bikiramara wakireho cyane rega atubwira ati bana banjye ntawe utikoreye umusaraba nimusengerane aho kwifuriza ikibi ku wundi cyakwishimira ibyago by'undi saba imana igufashe mu byo wikoreye ariko umenye ngo n'undi nawe yikoreye umusaraba nta cyiza kiba burya umuntu atababaye atagize ibyuya we wibwira ko ngo undi ngo we ngo afite ibyiza cyane burya nawe afite umusaraba ye aho hantu rendebuka ko narekuye umusaraba umujinya ntangira kwitekerezaho ntangira kwibaza uko nzabigenza iwacu nsanze barapfuye najya hehe ariko ngira amahoro nashobora kubwira ntangira gusengera abicanyi noneho kubasengera amenya icyo imana ivuga burya imana yivuga ngo iyo imana ivuga ngo musengere ababanga ibigira ngo n'abasengera bahinduke ese n'ububanga bimaze iki kuko uri kwishyira mu bibazo nawe ahubwo basengere bahinduke basengera imitima yabo babona ikibi bakora kugira ngo bashobore guhinduka kuko iyo abantu bakora ibibi baba bahindutse inkumi ntabwo abakibona n'ingaruka zizamugarukaho ntabwo abakibona n'ingaruka zizagaruka ku muryango we cyangwa ku gihugu cyose basengera bahinduke ujya kubanga no kwifuriza ikibi aho niho natangiye ntangira noneho kugira ubwenge duceceke n'insoka nzaba ndeba abantu menye ugira nabi utagira nabi niba nsohotse noneho ntangira kumva nzagira ubuzima navuga nzashaka akazi sinzashaka hehe ntazahura n'umuntu uzangirira nabi ubwenge bwose butangira kuza ko nababariye umujinya wagiye kandi mumenya ko kubabarira si ukuvuga ngo ugende uhoberane n'abakugiriye nabi cyangwa se n'umuntu wanakugirira nabi kuko kubabarira ntabwo bihindura umutima ugira nabi ni wowe bihindura wowe wagiriwe nabi aho hantu numva ndaruhutse ndabasengera kandi nkumva nzirinda nyine ariko ndishima noneho ndibuka ko ubwo rero twamaze muri toilette amezi atatu muri toilette ariko njya gusohoka wumva iby'imana kubera ko nayifasheho cyane ngisenga nk'ibwishapure ndibuka ko tujya gusohoka baratubwiye ngo inkotanyi zikugenda zifata ahanini noneho batubwira ko abafaransa ngo baje muri hahandi bisenga turikwaze bari gushaka abatutsi baba bakihishe niba ko n'umupasiteri waduhishe yatubwiye atumva rero bano bantu simbizeye ukuntu bameze ati nizeye ko baje kuba ikiza bashobora kubica uzi ukuntu namubwiye nti nibura baturasa ntabwo baza kutwica n'icyuma n'umuhoro baducagagure baratasa n'abanyamahanga ntibaza kugira ubwo bugome bwo kwanga ubundi bwoko reka tugende ariko mbere y'uko dusohoka ndibuka ko na rose ndota yezu ambwira ngo ba mwana wanjye ngo nusohoka ngo uzasanga bose barabamaze abo wasize inyuma
ngo ariko ndibuka ko yarababaye ubona meze nkanje mbese ari mu bubari nanjye nari ndimo ngo ari ankamagufa nawe kandi nkamubona asa nk'uri ku musaraba ariko nta musaraba mbona ubona mbese afite agahinda ngo ariko nukomeza kunkunda ibintu bibiri yavuze nukomeza kunkunda no kunyizera ngo nzakuba iruhande ngo kandi ngo ibyo ababyeyi bawe bari kugukorera ngo nibyo batari gushobora ngo njyewe nzabi gushoborera noneho ndavuga ngo ni ushoboye kunyitaho kandi uri imana ninde wundi nkeneye niko namubwiye mbyutse ndavuga hoya nta ushaka ko bibo nuko rero turasohoka umunsi uraza ubwo baracye turasohoka tuzi ko n'ubundi abafaransa bashobora kutwica dusohotse ndibuka umupasiteri yadufashe tubana muri toilette nayo nabaye amagufa nabaraga amagufa ahantu hose ntiyabonaga ibihagije byo kutugaburira umupasiteri twarabaye amagufa ntiyabonaga ibyo tukugaburira bihagije aradusohora no kugira ngo umuntu yige kongera kugenda ndibuka ko nafataga nkahagarara nkatera intambwe nkagwa aratuga ati tugendere ijoro rero nibwo yabwiye n'abana be bose arabazana ati njye kubereka ikintu bana bicumi barirutse babona turi amagufa babona baratuzi uracyariho aravuga ati ntago ntinda bise tugenda dusanga abafaransa aho bari njyana abo bantu baratujyana batujyanayo nkihagera nibwo nabajije umuhungu nawe wari we warasimbutse icumu ariko we umuhungu nawe warasimbutse icumu arambwira ati njyewe ntago nari ndi kugenda hanze ariko umushuti wanjye yaramuhishe akajya amugira umukozi we ahantu henda kure y'iwabo nta bantu bari bamuzi ati rwose njye amakuru yose ndayazi yarazaga akambwira ibyabaye ntangira kumubaza iby'iwacu umwe ku wundi none se papa yaba akiriho ubwo indoto nayashyize ku ruhande rwose yesu sinshaka ati so bamwiciye ahangaha ndabaga reka ne kurira ntamenya bose ese mama yaba akiriho atuye n'ibishe imbere ese musaza wanjye we mutoya ati nayo yicwa muri sitade aho buciye nk'ibihumbi icumi hanyuma se musaza wanjye mukuru atuye bamuvumbuyeho yarihishe nubwo mvuze induru nari nsaze mbese urabyumva niho namenye byose none atangira kumbwira ba grandpere ba grandmere aho barabishe abana bo onkere benshi barabishe ariko mwayo marira numva imana irongere numva ntashaka no kongera gusenga mvuga ni imana wabaye nk'umwisha mu kintu kitari cyo hari kitari reyeri none dore uko byagenze n'ishapuro reka nyishyire no ku ruhande ndavuze induru ngiye kumva numva nk'ikintu kiramfashe nanone kwa kundi imana yongere gufata numva ijambo rirambwiye muri jyewe ese uzi ko n'ubu ngubu bitararangira uzi ko hirya no hino amabomba agiturika amagrenade agiturika ese ubu ngubu uribwira ko ubuzima bwawe uri mu basirikare uzi n'aho uzaba uracyankeneye aho hantu w'imana yanambwira ati ku mutima atabawe ubuzima bwawe bwarangiye ku isi ariko ntabwo bwarangiye mu ijoro kandi urabizi ko ijoro ari ryiza kurenza hano kandi urabizi ko ijoro rihoraho iteka abawe ntugire ngo hari icyo wabaye ahubwo baraheza kurenzaho wowe ahubwo ukiri hano uzi igihe uzapfira ushaka gupfa waje unyishe pure uri wenyine ubu surajyaho uragira ute nyuma imana yamwete dore ubuzima ni ubwawe naguhaye ntuzi igihe uzarangirira ushobora kumara umunsi umwe cyangwa icyumweru cyangwa umwaka cyangwa imyaka 50-60 ariko ibyo ntubizi ariko ibiri mu maboko yawe ni ugukoresha ubuzima bwawe uhitemo gukunda cyangwa wangane uhitemo umuriro cyangwa se uhitemo kubabarira cyangwa wangane cyangwa uhitemo kuba umuntu mwiza ufasha abandi cyangwa ubagirire nabi mbese urahitamo ububi cyangwa ubwiza urahitamo kubaka cyangwa usenye urahitamo kuvangura abantu ubabone nk'abanzi cyangwa se ubabone nk'abana b'imana yaremye nuhitamo urukundo nuhitamo ubwiza nuhitamo gukoresha imbaraga yaguhaye nzakuba iruhande nutampitamo nzakureka ni ukuri ndibuka ko mu minota nk'itanu narangiye mfata ishapurapa yari yampaye nayo najugunye ku ruhande numva mfashe desiziyo nibyo koko kandi mbona ubwenge buragarutse amarira ndayahagarika ese uzi ko n'uyu munsi no mu minota n'iy'itanu ushobora gupfa ese uzi ko n'ubu babagwaho ko abantu bakiri gupfa bakica abantu hano none se ashaka gupfa nte niba mpfuye niba kandi ejo mbyutse uwo munsi nawe sinzi kuzarangira mpita ntangira nti mfata ingamba nshya reka mfashe aba basirikare nibura mbandikira aba bantu bari hano reka ndebe ubabaye kurenzaho kuko numvaga imana impamagarira gukunda reka ndebe ubabaye hano mu nkambi nibura bagifite imihoro batemye ibisebe hari abataye umutwe reka mbabaza hari ushonje kurenza abandi nta biryo abasirikare bari bafite byo kuduha ntibari biteguye pe baduhaga amata ya nido bavanze mu mazi twajyaga kuvoma aho ngaho bakaduha amaforomaje twatundi bazanye utubiswi bazanye ntangira kureba urwaye kurenza abandi ubabaye kurenza abandi reka mufashe ijoro ryagwa nkafata ishapure nkareba hejuru nkabugana imana ngiye kuvuga ishapure rero
niwe uyu munsi wanteganyije kunjyana nize ko nagerageje kuko numvaga Imana impamagarira gukunda ariko gukunda mu buryo utazi igihe uzarangiriza kuko hari igihe tuvuga ngo ntacyo nzabikoresha cyangwa ejo bundi ariko numvaga buri munota Imana impamagarira fasha abasirikare fasha abana byuturirwaye uriya mwana utariye mubaza cyashe nuko ubuzima bwanjye bwahindutse ubure kugeza n'iyo munsi nyabwira abantu nti hari ukuntu umubuzima umeze nka cyagiye nkiba mu nkambi nkiri mu nkambi kubera ko nafataga isaha ku isaha nkagerageza kuyikoramo icyiza gishoboka n'uyu munsi rero numva ari nkabyo isaha ku isaha turi kumwe nonaha ubwo ni mwebwe ngomba kureba neza ni mwe ngomba gukunda ni mwe ngomba kumva kugerageza kubereka ubumuntu bushoboka kubera ko iyo umunota ntago ubuze kurangira niyo mu kanya ntindukiye niba mfite imbaraga uyu munsi ndakoresha izo shoboye ndi umubyeyi ngomba kwitanga uko nshoboye ndi umukoresha se kandi nanjye nkaharabo nkorera ngomba kwitanga uko nshoboye iyo saha nkavuga ntiwayikoramo icyiza gishoboka nabona umwanya nkasenga Imana ngo ubwo buzima bwanjye niko mbufata ubwo rero mu mateka icyaje gukomeza nabonye ibitangaza bikomeye nanditse muri Left to Tell na Led by Faith igitabo cya kabiri uku nabonye ko kw'Imana mu buzima bwanjye kandi impamvu nandikaga nagira ngo mpe n'abandi imbaraga abandi babisoma abandi baca mu bibazo bitandukanye ku isi nkuko nakubwiraga no muri Amerika afite ibibazo bamwe bibwira abantu ngo ufite amafaranga we nta kibazo afite aya da bafite indwara bafite ibibazo mu miryango kutumvikana bafite ababakoresha ababiba cyangwa nabo mbese hari ibibazo umuntu wese ari wa wundi wibwira wese afite ikibazo ariko nkumva nshaka gutanga isomo umuntu wese ahari ku mutima agarukiye iyo mana ye bavugane akora ikintu yumva giciye mu kuri nta muntu umureba akunda undi atavuga ngo uriya cyangwa uyu akunda uwe ariko akunde n'abandi ubwo rero mu mateka naje kuba gukora muri nasiyazini guhera 94 nabonye akazi ku byandi by'Imana ikintu cyose nacyandikaga nkabwira Imana Imana rero nkeneye akazi ni wowe data urakampa nge nkakora uko nshoboye gusa nkakora resume nkitunganya ubundi nkabanze ko Imana izakampa nkabona ko umuntu ntazi ampagaritse atananze arampfashije ejo bundi nkabwira Imana se ko nkeneye inshuti nkeneye usa ko nkeneye umwana w'umukobwa w'inshuti nange tugatuganira tuziranye nkabona umwana wa kera wari uziranye n'abasaza banjye turatuhuye tukatuganira tukarira n'ibyatubayeho urumva utuntu twose naje guhura n'uwo twashakanye muri 96 warubuye muri Amerika akura muri Nations Unies 98 niho twakoze ubukwe turangije turasubira tujyana iwabo muri Amerika akura muri Nations Unies nanjye nkura muri Nations Unies imyaka 4 ubwo rero twafite abana babiri twaje naje guhagarika gukora muri Nations Unies mu 2006 muri Amerika hariya muri New York nanditse igitabo cya mbere nabo nyandika ni ukuri kuri rya somo navanye hano mu Rwanda rya somo ryo gukunda hari ukuntu nabaga muri Nations Unies mu biro ariko nkabura nshakisha umuntu ufite agahinda ubita ububabare akaba ari we njya kwegera umuntu kandi uwo ari we wese ugasanga hari abanyamerika hari abazungu hari abirabura hari abaziya hari abashinwa hari nde uwo mbona ufite agahinda akaba njya kuvugisha noneho nkamubwira ibyo nabuciyemo namubwira ibyo naciyemo nkabona amarira yarahagaze agahinda hagashira ati buriya bose waciye mu ibyo none njye ndikurizwa n'ibi ngo na poromosiyo ndikurizwa n'uko umuntu atandabye nabi cyangwa umugabo uyu n'uyu atankunze cyangwa iki nyamaye cyangwa umugore wanjye yanteye ikibazo hoya nanjye reka ngane ku Mana ngire n'imbaraga abo nibo banteye kwandika nanjye kwandika ndibuka nkabwira Imana Imana rero sinzi ukuntu apabliye igitabo sinzi uko bizagenda ijwi ariko muri ngeri kambwira igihe nsenga kora wowe ibyawe hanyuma uyisabe ihumura uzi ko narangije kwandika nanone iminsi itatu ishize nkora n'umuntu ufite publish ati ko numvise itwari yawe wakwandika ushobora kwandika ahubwo ndavuga nti ndangije ejo bundi nanditse igitabo cyanjye ndibuka ko ni so kwiyereza burundu nakoze jene nakoze fasting amezi atandatu kugira ngo Imana izamfashe igitabo kizasoke ari kizima ari kiza kitangisha abandi ariko kame mu kivuga n'isuhara ko yagenze kuko nabi so bwaka abantu bazavuga bati aburiya bwoko dore n'abagome bose aho ntago ari kwemeza nkavuga nti Imana yanyufashe ukuri kuzasoke ariko ntikuzabangamira cyangwa kugirira abantu nabi muri kiriya gitabo kuko abazakeditinga burya ntawamenya utuntu wongeramo utuntu nk'utwo ubwo rero mu mezi atandatu sinari inyama sinari ifi kugira ngo ndebe igitabo n'igisohoka umunsi kizasohoka kizabitabo kizagirira abantu akamaro ni ukuri nkubwire cyarasohotse mu byumweru bibiri cyitwa Left to Tell cyari cya mbere muri Amerika mu byumweru bibiri noneho CNN nampamagara amateleviziyo yose arampamagara nkumva binanteye ubwoba nk'abagabo abantu bashaka iki igitabo cyabaye gute byagenze bite ko nanditse byagenze bite utazi ko babishyira ku mirongo ubwo niho mbese nahise nahagarika akazi nakoraga muri Nations Unies kuko ubwo amakiriziya yarampamagaraga ngo nitubwire uko byakugendekeye
abaporo bakamagara bangirikane bakampumagara abafite amagrupu y'abagore bakampumagara cyangwa y'abagabo cyangwa se y'abana ngo nitubwire amashuri akampumagara ngo nitubwire cyane cyane bashaka kumenya hariye ni gute uhagaze ni gutse kucyuseka ni gute amasomo wize nayahe ese wamye hameze gute ibiranshimisha rero kuvuga u Rwanda kubera ko u Rwanda nyine ibintu bimeze neza ni byiza hari amahoro ubu abantu bafite n'ubwoba bamwe ugasanga imihanda yabaye myinshi amahoteli arahari hari amahoro ugasanga abantu baragenda none si iki cyatumye mugira amahoro ugasanga amasomo n'abayobozi mugiye mbona mu iki gihugu cyangwa se nkabona n'abaturage ukuntu babayeho mbona jenoside yaratwigishije amasomo menshi ariyo yayo ese ni nihorera hari kimarira urumva niko ntekereza nibura nibyo mbona ngiyewe mbona abantu bashyiramo imbaraga zo gukora kuko bavuga bati se byatumara iki byabiriye ko twaciye muri biriya byagenze bite n'uwishe nawe yasabye imbabazi hari umuntu wishe abamwe mu muryango wanjye twahuye n'ubu bara muri kwere mu karere tuyadukora akambwira ati umwana wanjye ukeneye ishuri ryo kwiga nkamufasha umugore wanjye rero twari arambwira umugore wanjye ryo kubyara fasha niyo ko kazi ko mfitiye urukundo pe urumva namamariye kandi afite uko yiyunze n'ubuyobozi ndamubaza ntese wambwiye Alex habaye iki umutima wawe ko ari umuntu usanzwe arambwira turagira nkubwira uko byagenze ati nkumbuye abonisha ati sinari nzi ko umuntu ashobora kuba impumyi agahuma neza bikarangira hata abantu nisha abaturanyi banjye ati ndabizi ko nta mutima mubi mfite kandi uzi ukuri ntacyo nguhisha n'ubundi arakize ati ariko ndakubwiye sinsinzira ati ndaryama nkumva mu yamajwi arampamagara yabunagiriye nabi uzi ko byagezeho nkumva n'ukuri imbabazi ziraje zo kumva anabanye n'icyo kintu mugira inama ntuzajya mu kiliziya urebe handi hari Bikira Mariya n'umubyeyi mupfukame imbere nubwo ati umubyeyi mwiza mfasha nibura umutima wanjye ugira amahoro ko nasabye imbabazi ariko ntabwo byemera umutima wanjye uracyanshira urubanza umubwire byose icyo wakoze umusaba imbabazi umubwire uti mvugira kuri Yesu urumva rero imbabazi ni byiza koko kandi watanze imbabazi abona usabye imbabazi akamumenya